Nagiye hanze, ugomba kunzanira utuntu cyangwa se uzajya unyohereza amadolari. Sinzi, urifuza amafaranga cyangwa kuguha ibintu byo kwambara? Nyine urabyumva, uri kumva, ntabwo wajya ugenda ngo ubinyoherereze, byaguhenda kubyohereza, ahubwo uzajya umpereza amafaranga. Ariko nyine wafungura account ndandikisha. Nawe urabyumva, wowe uzamara kugenda, nimba ari Equity, nimba ari BK. Ahubwo tuzajya gufunguza ryari? Man, wajya ureka kubangama. Umuhungu nawe arabana. Buriya sinzi pe. Tumwihorere. Buriya system. Ubonye ukuntu agira umushinga. Mana, yarakoze kugira byo wanjye. Ariko humura, nzakwambika neza, uhindure imisatsi. Oya, ntabwo nahindura, ahubwo Ushaka kwambara za wig za plante. Ahubwo nzagura amavuta ya dread cyangwa se nzabanza ngure imyenda. Ariko nzabanza ngure amavuta ya dread zikomeze kera, ukuntu wazizanye niko zikimeze. Umva, ndetushe bya buri munsi, ariko amavuta arahenda. Amavuta uyu ari hanze si ibintu ko biba byoroshye. Ariko ntacyo, uzanyereza amadolari, nzajya njya kubikuza nk'abandi, ngura imyenda ya sister. Urumva ushaka kujya ku mabanki ufite agakarita? Ariko hano kuri muzo ku mukobwa, hari umukobwa nabonye tuzahurirayo. Umukobwa si mwiza, mbwira ukuntu umubona. Ko ari icyuki, mbabarira ubwiza bwe. Niba tuzahurira hanze. None se? Ni mwiza cyane, ushaka gusa nawe nyine ndamukunda, turakundana, gusa we yantanze. Bro, atari bya bindi byanyu. Oya, njye ntabwo mpinduka abakobwa benshi. Nagiye kujya kubona mbona aranyandikiye, mbona umukobwa mwiza. Kuri Facebook cyangwa Instagram? Izo mbuga za Facebook ni iza kera, ubu bagezweho. Instagram. TikTok, imbuga zigezweho. Hari n'undi mubebi twari duturanye najyaga mbona Snap, kandi njyewe nari nzi ko Snap ari imwe nyine bifotorezamo. Aho Snap mbere? Nzayikoresha. Aho ugira ikibazo nyamara uvuga ngo wakeye wambara za wig, wambara ibiki. Wig ntabwo nzayambara. Kubera iki? Wenda uhindura nyine look y'imisatsi, ibiki. Ngomba gukoresha dread gutya, nkajya ndetusha, ahubwo ni amavuta. Amavuta yo yanditse kuri nimero ya mbere ntabwo ako uzamegeza ku kibuga cy'indege. Cyane, nzaguherekeza pe, urumva nabyanga? Wabyanga. Ha! Ahubwo nimugoroba Ayayayay. nari kuza kujya kugira gufata itike y'indege, kuko niko papa yari yambwiye. Ase uriya muhungu? Ndumva nanjye yasabye cyane. Uretse buriya sister mugeze yo. Uzi buriya utazi ukuntu sister agera ku mushinga, nta mukozi wano wamaraga kabiri, iminsi 2 yabaga yamwirukanye, yamwirukanishije. No hari igihe avuga umutima ugahita usimbuka. Sinkunda imico ye nyine, agira imico sinzi ukuntu ateye. Ariko nyine abantu babayeho bitandukanye, ntabwo ariko twese tugomba guhuza umutima. Ntabwo mwahuza imitima. Numvise papa aguhamagara. Mu kanya yampamagaye ambwira ati njya kujya ku kibuga cy'indege nze gufata tike. Kandi Turajyana? Ntabwo twajyana. Turajyana bro, Twajyana turajyana. gute se? Hari undi ujya gusezera, twajyana gute? Umva we, nakubwiye ngo iki? We, nakubwiye ngo iki? Wicaye hano muri iyi saro ukora iki? Eh? Sobanura, ntabwo nakwiyamye kwicara muri zino ntebe. Sister, maze wagira ngo ntikumva tu. Soko nari ndi kureba filime. Wari kureba filime muri mashine yande? Ntabwo nakwiyamye. Ese ninde wabahaye uburenganzira kuri mashine yanjye? Sister, what happened? What happened? Se ntabwo ureba ntabwo nakubwiye jya uyireba wenyine, ntabwo nkeneye uyu mukobwa. Sister, ni umuvandimwe. Umuvandimwe si byo birandeba, hano se ni iwabo? Umva nkubwire rero. Sister, ni umwana wa papa, sister. Ibyo ni akazi ke, ibyo ntabwo bindeba. Njye kuva uyu mukobwa yaza hano nabuze amahoro. Se nta nubwo wumva ngo nkwereke ikintu nagukorera? Sister, yakoze iki? Ndabuze ngo sohoka, sohoka vuba na bwangu. Se nyine ntabwo wumva? Narabwiyamye njye aka kantu kuva kagera hano. Sister, yakoze iki? It's okay, bro. Ah, genda. Yakoze Ateye nabi. Ah, yakoze iki se? Urakiyobewe? Ninde se wamuzanye hano? Bamuzanye se hano gukora iki? Ntabwo ari uwa papa di, ntabwo ari umuntu umeze kuriya, hoya, ntabwo ari uwa Sister, papa. ni umutima mubi. Ntabwo ari umutima mubi, niba umushaka nawe nkubone wasohotse umukurikire. Uranyirukana mu rugo? Ibyo se birandeba? Guhera tukiri abana wahoze. Nyine umva nkubwire, niba udashaka ko njye nawe tujye dupanga deal zacu. Nkabona buri munsi wamwiyegereje. Se ni ibiki muba muri kuvugana? Ndakwihorera, wazana abahungu bawe nkakwihorera. None kuba ni umuvandimwe hano, ese papa yamuzanye atari Umva nyine njye umuvandimwe? Nkubwire, nta nubwo mba mukeneye muri iyi saro. Why? Noneho ngo amfatiye mashine ngo muri kureba, nibitaba ibyo nta nubwo Twari uzongera turi kureba nta iki? nubwo uzongera kuyikora. Twara mashine yawe, nayo ejo nzajyana nzaza. Ibyo ni akazi kawe, urumva? Sister, ni mushiki wacu uriya. Uriya mwana nzamuzonga, nzamuzengereza paka do azatorongere. Wowe uzanye inshuti zawe hano, abagabo bawe, turakwihorera, ariko Nyine umva nyine njye nkubwire, njye ndi uwa hano, ndi uwa papa. Erega uriya mwana ubona dusa. Ni uwacu, papa yatubwiye ko ari mushiki wacu. Nyine ubona dusa, mbabarira umbwire nk'ikintu kimwe washingiraho uvuga ko ari uwacu. Ese kuba tudasa bivuze ko tutagira amaraso amwe? Ewe, ntabwo dusa rwose, wapi kabisa. Sister, gire ku mutima mubi. Ikindi nkwiyame, sinzongera kukubona nawe ngo muri kundebera filime kuri mashine yanjye. Twara mashine yawe, ejo nawe nzajya hanze, nzagura iyanjye. Ibyo ni akazi kawe sha, uzajya hanze se njye ntabwo nzahita nza, urumva? Uzajya kuza se njye ibyanjye ntarabibonye? Nyine uzaba warabibonye, ariko reka nkubwire kandi John, njye mpora mbikubwira nkakubwiza ukuri, uriya mwana ukwiye kuza tukamutoteza kugira ngo azagende. Se ntabwo uba uri, ariko sha wowe uri umwana mu mutwe, nta nubwo ushobora gutekereza ko yaje kugira ngo tugabane. Ni ukuvuga ngo kuriya yaje, ejo hazaza n'undi, haze n'undi ngo ni abapapa. Erega hano nawe ni iwabo, kuko haba papa we. Haba papa we. Kuri iyo mitungo arabyemerewe kuba yafataho. Nyine umva icyo Ubwo nzakora. turakizi, dufite Nyine. imodoka, dufite amazu, kuba Umva. yagira icyo afata ntacyo Kuba bitwaye. papa yaramuzanye nta kindi nabihinduraho, ariko uriya mwana nzamuzonga, nzamuzengereza kugeza ubwo we azahambira turiya twangushye twe tu nkabona ararenga. Kuki ugira umutima mubi? Sha ntabwo Uzi wowe umwana ubizi. mwiza witonda, ariko aho wakuriye wigize umuntu utazi ngo sinzi, Nyine wowe ni uko ukiri umwana, ntabwo utekereza kure, rero urumva Ntekereza kure. nakurenganya. Ufite abagabo bafite amafaranga, ubundi se mu rugo urashaka iki? Zirataka abapfakazi, Mana we, bikoreye amaboko, abatunzi bararira, kandi byitwa ngo bafite amamodoka. Kaboyi, ariko se Kabo, kubera iki buri gihe uba ushaka gushwana nanjye? Buri nakubwiye ngo umve iki? Sister, mbabarira ubizi ukuri. Eh. Icyayi ntabwo cyahiye. Icyayi se ndakibonye? Narakubwiye ngo njye mbyuka nsanga buri kintu cyose wagitunganyije, none ndebera ukuntu hano hantu hasa, ndebera ukuntu hasa, nta kintu na kimwe uba wakoze, ni ukuba uri kuririmba uburirimbo buri aho ngo imfubyi ngo zigira zite. Iby'imfubyi se njye birandeba? Wibwiye ko hari ikintu na kimwe bindeba? Umva nkubwire, ngiye guhangana nawe, ntureba hano waje ntabwo unzi, ndashaka kukwereka ko uri kumva neza hano ko ari njye, ijambo ryanjye niryo ryonyine rigendera. Wanyumvise neza? Utazaza uri kureba. W'iryakoze. Biryande, ndi kuvuga mu bana. Umva nkubwire. Ndi kuvuga mu bana ba hano, we ni njye mfura, wumvise neza? Narakwihanganiye bihagije. Hai, akantu katumva gusa, ubu ni wowe. Narakubashye bihagije, icyubahiro cyanjye wagiciye amazi. Ubwo nyine ngo uri kumpima, wanze gushyira icyayi ku meza kuko wabonye ngo ndi kwitegura ndagiye. Icyayi cya mbere cyo cyahiye, umugati urahari, ubu gufata icyayi ukisukira icyayi, none se basi nanagutamira? None se ndinda nkisukira? Ntabwo kikiri mu gikoni? Kubera icyo utagishyize ku meza, nicyo kintu ndi kukubaza. None se hari ikindi cyakuzanye hano? Erega papa yabonye ari ngombwa, arakuzana ngo ujye udufasha we, urumva? Sister, ndakubaha pe. Ubu nyubaha se? Ubu ndabibona ntabwo uragera ku rwego numva ushimishije, urumva? Ntuzatume nkubahuka. Ngaho se bigerageze, kaboyi. Ntuzatume Kaboyi, nkubahuka. umva kabo, utaza no kuzanamo ibintu by'amagambo menshi. Ndavuze ngo njye ndagiye, icyayi urakinyimye, usigara uri kukinywa. Uri kunyumva neza? Ndagiye nsange icyumba cyanjye wagitunganyije neza, usore tapi yanjye yo mu cyumba, buri kimwe nsange wakirangiye. Zunguza amannyo ugenda. Uri kunyumva neza? Mva mubwire. Wabyumvise? Igihe wahereye imyaka ingahe irashize, sibyo? Irashize. Hanyuma? Uvuga akaboyi icishwa nkahaca. Kaboyi gira gute? Kaboyi, kaboyi we gahungu, urumva? Urumva? Buri kimwe cyose nkagikora. Igisigaye. Nta kintu na kimwe nigeze mbwira papa. Nari kuko baravuga ngo imfubyi irimenya. Ugomba nyine kwimenya, uca bugufi, unkorera ibyo nakubwiye byose, ibyo nagutegetse, ugakora buri kimwe. Ndagiye ngiye gukoresha inzara nsange icyumba cyanjye cyererana. Genda ukoresha inzara, sibyo? Ariko ntabwo nzongera kugukoropera mu cyumba, sinzongera kugufurira, kuko narakubashye bihagije, sibyo? Ubu ahasigaye nimba icyubahiro cyanjye utaragihaye agaciro, ngiye kugishyira hasi. Utangiye kumenyera, utangiye kwigira uwahatari muri uru rugo. Uretse ndaje nzakwereka. Ngiye kumenyera, ngiye kukwigaho n'utu tudiredi twawe nadupfura. Nakwizeho bihagije, genda nanjye unyige. Look at you, ntabwo wireba. Ariko ntiwireba. Ireba wisubiremo. Ninsanga utampanaguriye tapi, ninsanga utansasiye, icyumba cyanjye gitunganyije neza, ndakwereka ikintu ngukorera. Ndagukoropera, ndagufurira, cyari ngombwa, bigeraho nanagufurira n'amakariso gusa se ahubwo nayo aracyari muri dushe. Noneho nakubwiye ngo icyubahiro naguhaye ntigeze ugihereza agaciro guhera uyu munsi. Sawa sawa, nyine ibyacu biraza gusobanuka ku mugoroba. Tapi yanjye uyikeshe ugenda, narakurambiwe nanjye. None ibintu uri kumbwira uraza kubisubiramo ufite akanya. Sawa. Iyo umuntu aba yahereye amwihangane. Yarabuze uburyo nakurambiwe. Sister, wikiheba ibibazo byose bizarangira byo muri uru rugo, sibyo? Dore ejo bundi agiye no gushaka, hari igihe yavanga akagusiga ugasigana utuje. Ariko bro, urabizi ndi imfubyi. Ndakumva rwose, ndakumva, sibyo? Rero wirira uheranwe n'agahinda, usanga ubuzima bwawe bwose ubayeho gutya, wowe wigira ikibazo. Biteye agahinda, sibyo? Ihangane, sibyo? Ihangane pe, kandi abizi ibibazo byose biri hano bizakemuka. Humura kandi nyine wihangane, sibyo sister? Bro, njye ndarambiwe, nkoze kurambirwa pe, nta nubwo nanategereza ko papa aza. Birumvikana, nk'ubu ushaka kugenda se? Ba ntabwo wabona se wajya hehe? Urabizi mama yarapfuye. Ese nta yindi famiye ufite, ni twebwe. Wowe ugomba kubicamo ukabyihanganira, ibintu byose bikazakunda, sibyo? Reka nkubwire, nta bintu byo kubwira papa kuko sinigeze mbimubwira, ukumva? Mwese ntabwo twamubwira, tukamubwira ati sister abangamiye gutya, reka no kumwiyama. Ntabwo mbishaka, ubwo nyine nzigendera aho Imana izashaka ko njye nzajya. Ese wagira tubigenze gute? Ntabwo nshaka guteranya umwana na se. Ese wese uri umwana we? Erega papa nawe aramuzi, ni umukobwa mubi wiyemera, ugira ubugome. Natwe hano yari yaradutoteje, yaratumaze. Reba ushize ukuntu yadusanze kuri mashini, yarankubise nka woshya, nkaho wagira ngo ducumbikiye igisambo mu nzu. Nzigendera. Niyo ntabwo ubwo nyine aho Imana ishaka niho nzajya, ntanabyemere. Ariko ugomba kumwihanganira, sibyo? Kanitaye papa wabona ariwe nshatse. Nk'ibi koko Mana, ni ibiki koko? Ngeze mu rugo, reka mbanze turaza gusubira. Kaboyi, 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 ndebera we Kaboyi, ntabwo ari we mbwira. Reba ukuntu ibintu byose nasize nkubwiye gukora nta na kimwe wakoze. Agasuzuguro ufite kamaze kundambira, kamaze kundambira. Erega wigize umuntu wa hatari, nsigaye nkubwira kugira ibyo ukora ntubikore. Kaboyi, ntabwo ari we mbwira. Kandi ubu namukubita. Kaboyi, nasize nkubwiye ngo iki? Ntabwo nakubwiye ngo umanagurire tapi, unyegereze inkweto, umusasire icyumba, hari na kimwe wakoze? Ntabwo ari we ndi kubwira muko. Hase we, ibi ni ibiki? Ese ibintu wigize ni ibiki? Niba hari ikintu ndambiwe. None ugurizwa ni iki? Ninde ugukubise? Mbwira ngo uteze amatwi, ugire bwangu ujye kunsasira. Wandebera ngo ndasiga bijagaraye kuri nkabisanga kuri mu gitondo ngo nta kintu uri bukore, nta n'icyo nzongera gukora. Niba ushaka kugira duhangane, nakubwiye ngo ndahari kugira duhangane, kandi intego yanjye nzashirwa ari uko nyigezeho. Kuko nyumva neza kugukubita byonyine, ahubwo unyitondere kuko ngufiteho gahunda. Nutareba neza uzanasiga ubuzima. Aho kugira uzamure ikiganza cyawe ukinkoza, ugize Imana kwaba ari ukukigukozaho ugakomeza ukabaho. Data akakubita akunzuza cyangwa akakwica akunzuza. Ntabwo data yankoraho, ntabwo data yankoraho. Urumva neza? Aho kugira wowe uzazamura ikiganza cyawe unkubita. Ahubwo se buriya ntaguhonze? Urandebe ibintu byose nsigaye birajagaraye, ndebera saba ukuntu imeze. Nakubwiye ngo narakubashye, uri kumva? Narakubashye, ntiwigeze ubiha agaciro n'umunsi wa rimwe. Aho kugira nkomezanye nawe, ejo data azajya kukwicaza akunziza, nakwigendera. Data yica nde? Yesi wowe. Njyewe akunziza kubera wowe nakwigendera. Nkazicwa wenda n'ubundi, nkazicwa n'ubundi. Ndagenza ute? Uragenda ujya he? Ugiye he? Bro, ndigendeye, ibi ngibi ndabirambiwe. Kuki uteye nabi? Uhora biririmba se ngo arabirayi? Oya, kuki uteye nabi? Igihe cyose ni uguteza urusaku, urusaku uriya mwana mwagira iki? Ndakubaza wowe urambaza iki? Ngira icyo mubaza nkande. Igihe cyose uje ni amatiku, ni amatiku. Nasize mubwiye ngo ibyo namusize mubwiye byose ngo akore, nta na kimwe yakoze, wowe urambaza iki? Wowe ntacyo wakora, wowe muri uru rugo urinde ushinzwe iki? Rero ntumenyere, ubwo unyumva neza? Ibyo navuganye nawe ni njye nawe tubizi, wowe urambaza iki? Urumva neza? Nagende yambaye ibobo, urandebera we igihe twahereye. Isaha isanga utashye isangane. Urugo ni urwawe. Ibyo birakureba. Uburyo bwo kwita abantu mayibobo. Ibyo birakureba. Tega amatwi mbere yo kumbaza amasanga ko nyumva neza. Namusigiye imirimo nta kintu na kimwe yakoze. None uri kumbaza ngo bigende bite? Watagira icyo akoze, wowe ntacyo wakora. Nk'umukobwa hano nyine w'inkumi, ni ukubona imisatsi, amarinete, uriya ugenda wikaraga gusa. Data yarakazanye kandi ngo kajye kagira kadufasha we, ntabwo ari umwana wa hano naranabimenye. Data uriya mwana aramuka agiye, data akabimenya. Ibyo bigakwega iby'izina. Nta kintu na kimwe yampaye. Ayo mahirwe se yo kugira ngo ngende nayakura. Nta byinshi ngiye mfite byo kukubwira. Yaba yaragiye we mukajya mureka. Uriya mwana nabura, data uzareba ibintu adukorera. Uriya si amahirwe yo kugira ngo buri muntu yayakura. Amahirwe yo kugira ngo agende atorongere ya. Ibaze kagiye noneho uranyica. Ariko n'ubundi naba ngize amahirwe tuka akagenda kareka kujya kwirirwa kantera inkuru. Ngize yaragiye noneho akabura simenye n'aho agiye. Sha bazaca noneho ndakorera. Nubwo nkanga ariko mbona asa agakunda. Ndebe yuko.